kugihugu umunsi wo kwita izina n'ibiro bidasanzwe ariko kubanya musanze bibakarusho kuko ibyishimo byo kwakira abashyitsi b'ingeri zitandukanye bibahuza no kubona imirimo kuva mu myaka 18 hari abaturage batangiye gusarura ku matunda yo guturira parike y'ibirunga binyuze mu gukora akazi kajyana n'ibirori by'umunsi wo kwita izina kuva izi zatangira nubu kugeza buno ndawundi wari wasakara nije wuzisakaraga nani je bashakaga arutsindi isoko arugize ngo bamuhaye akazi ka hano ninje bajaga gushaka iki gikorwa nagitangiye kwita izina byatangira kugeza nubu ni ukuvuga ngo nge nagize amatsiko yo kumenya ko kera byari bimeze umuco nyarwanda kuko nkunda igihugu cyacu nshakisha amateka uko byari bimeze mbona ni byiza ndabikunda mbigiramo amahirwe aya mazi abonetse ndabyiga kugira ngo njye mbikora bimpa amafaranga kwita izina bifite isoko mu muco nyarwanda hari nayo mpamvu abitabiriye ibirori bagira amahirwe yo kwerekwa bimwe mu byawurangaga uhereye ku buzima bwo mu rugo rw'umwami ni ukuvuga ngo izi nzu uko yari eshatu rwari urugo rw'umwami mu mateka inzu ya mbere mubona nini yari iy'umwami ikurikiraho ari iy'abakobwa ikurikiraho ya gatatu ari iy'abahungu aho bitandukaniye iy'umwami yarimo urutara nangwa se uburiri hakaba hariho akagege kabaga kariho ibyo kurya umutsima inkangara ubuki byose ibyo kurya bye iya kabiri y'abakobwa aho bitandukaniye yabaga iri mu ruhimbi uruhimbi rwo guterekaho ibyansi bari gucunda b'abakobwa iy'abahungu urumva nyine abahungu ni babandi bacurangiraga umwami abavuye mu masho bazanye amata ibintu nk'ibyo mu buryo bwa rusange abaturage basaga 400 nibo bamaze guhabwa akazi by'umwihariko mu mirimo rusange ihabera irimo gutunganya no gutaka inzu za kinyarwanda kudoda ibisika bitakwa n'ibindi ngubu ko ngoreye hano nahakuye akanyana baba n'abanje bari kwirwa bakaragiye ntabwo bari kujya gute ntabwo bari kwirwa ari bamanye bo nicyo dushimira iki gikorwa cyaje hano baradufashije cyane reba hano hari abagore bafite amasambu hari n'abadafite amasambu ariko bariya bafite amasambu bari kuza hano bagera nyuma bakabona gutereza twa dusambu twabo bakagura n'agafumbire ka kifumbire igamase ginga bakaja gufumbira mu kwabo bitewe na hano imyiteguro irarimbanyije tubigeze kure ku maso biragaragara abaturage bari kwitwara neza mu gikorwa umunsi ku munsi kuva umunsi wa mbere twagera aha hashyize icyumweru ubu ngubu navuga ko imyiteguro imeze neza cyane tugerageze nko kwijana tujanishije igeze nko kuri 70%. Ibirori byo kwita izina abana b'ingagi ku nshuro ya 19 biteganyijwe kubera mu Kinigi ku wa mbere Nzeri 2023 ahazatangwa amazina ku bana 23 bavutse mu mezi 12 ashize.